Igihe kimwe Bakame yacuditse n'inzovu, maze biza kwiyemeza guturana mu nzu imwe. Inzovu iragenda ibana na Bakame mu nzu. Nuko birabana bishyira kera. Hashize igihe biza kwigira inama biti: "Reka tujye dukoma impuzu tuzigure ibidutunga." Umugambi birawunoza, birangije bitangira gukoma impuzu. Nuko Bakame ariko ikaba inyaryenge, izayo ikajya izimesa zikaba nziza, naho iz'inzovu ikayoberwa kuzinoza. Nuko bukeye bwaho bimaze kugwiza izo kugurisha, birazinduka bijya kuzibunza. Biragenda bigera ku rugo rwa mbere, bibaza nyir'urugo biti: "Ese nta nka mufite ku mpuzu zo kwambara?" Nuko nyir'urugo arabisubiza ati: "Ese ko izo mpuzu zanyu ari mbi?" Ati: "Icyakora ndapfa kuguriza Bakame." Nuko Bakame itanga impuzu zayo, bayiha inyana nziza. Inzovu bayiha akamasa katagira uburyo. Nuko birangije biragenda. Bigeze mu nzira bihura n'abagabo, barabibaza bati: "Mbese iyi nka nziza ni iyande?" Nuko Bakame irasubiza iti: "Ni iyanjye." "Naho se aka kamasa ko ni akande?" Bakame irasubiza iti: "Ni aka Nzovu." Nuko abagabo barangije baseka Nzovu cyane, bati: "Uburebure n'ubunini si bwo bwenge koko." Bakame na Nzovu birakomeza biragenda, bigeze mu nzira bihura n'abandi bagabo. Nuko nabo barabibaza bati: "Mbese iyi nka nziza ni iyande?" Bakame irasubiza iti: "Ni iyande." "Naho se aka kamasa ko katagira isura ko ni akande?" Bakame iti: "Ni aka Nzovu." Nuko birangije biseka, abagabo baseka Nzovu cyane, benda no kuyikubita. Abagabo bamaze kugenda, Nzovu irababara cyane. Irangije ibwira Bakame iti: "Niduhura n'abandi bagabo uvuge ko inyana ari iyanjye, n'aka kamasa ari akawe. Dore igihe bansekeye bagashaka ndetse no kunkubita, maze uvuge ko imbi ari iyawe, wowe baguseke ntacyo bigutwara." Nuko Bakame yikiriza ariko itikirije. Bakame n'inzovu birakomeza biragenda. Bigeze hirya nanone bihura n'abandi bagabo, barabibaza nka ba bandi ba mbere bati: "Mbese iyi nyana nziza ni iyande?" Bakame basubiza bwangu iti: "Ni iyanjye." Nzovu ibyumvise ihita irakara cyane. Irangije ibwira Bakame iti: "Bakame rero twabanye kera, ariko ubu umugome uri indyarya, none urampemukiye. Wari umaze kwemera yuko uri buze kuvuga ko iyi nyana ari iyanjye, none wongeye usubiyemo kuvuga ko ari iyawe. Guhera uyu munsi turatandukanye, ngaho genda ukwawe, nanjye nzagenda ukwanjye." Nuko Bakame na Nzovu bitandukana bityo. Biba aho ngaho biratinda, ya nyana ya Bakame iza kuza gupfa. Imaze gupfa, Bakame yigira inama yo gushaka uwayifasha kuyibaga. Nuko irasohoka mu rugo rwayo, igera iragenda. Mu igeze mu nzira ihura n'ingwe. Bakame irayisuhuza iti: "Ngwe we, waramutseho?" Irayibwira iti: "Ngize Imana nkubonera hafi. Umwami yarantumye ngo ejo kare uzaze kumwitaba akubwire iby'inka ye, kandi umwami ari iwanjye." Ingwe irabyemera iti: "Yego, nzaza." Bakame ikomeza urugendo. Igeze mu nzira nanone irongera ihura n'intare. Irayibwira iti: "Ntare we, uraho? Ngize amahirwe nkubonera hafi. Umwami yarakuntumyeho ngo ejo kare mu gitondo uzaze kumwitaba, ngo hari icyo azakubwira ku nka ye." Nuko ingwe nayo intare irikiriza, iramubwira iti: "Yewe," iti: "Ndazinduka." Nuko Bakame irakomeza urugendo, iragenda. Yigiye hirya nanone ihura n'impyisi. Nayo irayibwira iti: "Warupyisi, uraho?" Impyisi nayo iti: "Uraho, Baka." Irayibwira iti: "Ngize amahirwe yo guhura nawe. Umwami yari akuntumyeho ngo ejo kare uzinduke uze umwitabe, hari icyo azakubwira ku nka ye." Impyisi iramwemerera iti: "Ndaza kare nizinduye." Nuko bukeye bwaho bya bisimba uko ari bitatu byose. Birazinduka biza bije kwitaba umwami. Bigeze kwa Bakame, Bakame yari yatoraguye ibivumvuri ibyuzuza mu gicuma. Nuko ibisimba bimaze kugera aho ngaho, Bakame irangije icunshumura ibivumvuri. Nuko bigenda bivumera bivuga ngo vu. Nuko ibisimba bikagira ngo ni Bakame uri kuvugana n'umwami mu mbere. Hashize akanya Bakame irasohoka. Irangije ibwira impyisi tumva rero, umwami arambwiye ngo wa mpyisi we, jyana iyi nka uyibage, ariko ngo uramenye ntutamireho n'intongo n'imwe. Nuko Bakame irangije ibwira n'intare iti, umwami arambwiye ngo ninkubwire ngo wowe ujye kwasa ruriya rutare, ngo ariko uramenye intorezo ntigorame, niramuka igoramye ntiwirirwe ugaruka aho ari. Intare itora intorezo imanuka igiye kwasa urutare. Nuko Bakame ihindukirira ingwe irayibwira iti wowe rugwe rero, umwami arambwiye ngo genda ujye guca amakoma, ngo ariko ntuzane ikoma na rimwe ritobotse, niriberamuka ritobotse ngo ubyihorere ntiwirirwe ugaruka. Nuko ingwe nayo iraboneza mu rutoki ijya gushaka amakoma. Intare yagiye gukubita rwa rutare igezeyo yegura intorezo irangije ikubita ku rutare. Intorezo ako kanya irihina ihinduka nk'ubuhiri. Nuko intare irayitora irayitegereza, irareba ibona ntakiri busubire kujya kubwira umwami. Irangije ihita aho ngaho irigendera. Ingwe nayo yagiye mu rutoki guca amakoma, iragerageza ikajya yitera ngo ifate ikoma, yarifata ako kanya rigahita ritanyagurika. Iragerageza insina zose irazizenguruka, ibura ikoma na rimwe yamanura ritaratanyagurika. Irangije ibyitegereje ibona ntakiri busubire kujya kubwira umwami, nayo ifata nzira irigendera. Nuko ya mpyisi yagiye kubaga inka irabaga, irangije igira amerwe yari yayishe, irakebaguzwa hirya no hino, naho Bakame yari yidundaritse ahantu ku mugina irimo yitegereza ngo itaza kuyirira inyama. Nuko impyisi irangije irebye ibona ntawe urimo uyireba, ifata inyama imwe iba irayimeza. Iyimize Bakame iba yayibonye, irayibwira iti nakubonye wari upyisi we, ibyo urimo ukora ni ibiki? Nuko impyisi ishya ubwoba, irangije iriruka iti ikibuno mpamaguru, iriruka isiga za nyama aho ngaho, nayo irahunga ngo umwami atayicisha. Nuko Kabakame karamanuka karagenda kegera za nyama zako, karazegeranya, karangije gatangira kwirira. Za nyamaswa zose uko ari eshatu zose zirahunga, kuko ibyo Bakame yazitegetse gukora byose byazinaniye. Bakame isigara aho ngaho yirira inyama yonyine. Si njye wahera, hahera umugani.